Hanyuma rero ubwo ngubwo papa yarinje aravuga ati ibi ni ibiki biri kunuka mu nzu yanjye, ni ibiki? Urumva hari hinjiye izindi mbaraga, urumva hari hinjiye izindi mbaraga. Mu myaka 300 nta gakiza kari mu muryango, urumva ntabwo byari byoroshye. Hanyuma rero mama nababwiye yuko ari umudive winywera inzoga n'itabi, ntari atinda nihuse papa yaraje arabaza ati ni ibiki biri kunuka mu nzu yanjye. Arangije abafashe inzoga ashyize mu gicuma atereka ku ziko ry'inyuma, arangije aba atangiye guterekera. Yahise avuga amazina ya base na base wabo, ubwo yari ageze asanga ibintu hanutse agira bibiliya yari yinjiye mu nzu nyine. Icyo gihe bari baguhaye bibiliya? Bari bampaye bibiliya. Arangije rero ahise atavuga amazina ya se wabo, banyakamandwa ba rumesambuga ba kibamba ba petero bahe bose, yanzoka iraze zitwaye ya bibiliya mu kanwa. Yanzoka? Wicaye aho? None ugira ngo se harahani nari nagiye, ntuza nandi kuvuga ibyo numvanye abandi, ni kukubwira ibyo njyewe narebye n'amaso yanjye. Mbere rero ifashe ahita ayishyira muri wa muriro, bibiliya ashya, ndangije amarira abunga mu maso. Iyi nzoka yahise izana ya bibiliya yari yikuye heze? Aho nari nayihishe. Ese sinyabingi yabo? Mama yaje kumbwira, oya, nyuma yo gutwika bera nise ntandukana nabo, nise ncana umubano nabo mara imyaka 7 mu ishyamba, nise mpunga kuko nari gupfa. Papa yaragiye amaze kurenga irembo, ndangije ndavugana isha iriya nzoka niyo yazanye bibiliya yanjye yitwaye mu kanwa, reka nkwereke. Arangije ndagenda mpita mfata inzoga nyishyira mu gicuma cya kindi akoresha agiye guterekera, mpita mfata icumu yakoreshaga agiye guterekera. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Ego, ibihe byiza cyane nshuti bakunzi b'Impanuro TV, amahoro y'Imana abane namwe mwese. Turabakunda kandi twishimiye kubana namwe muri uyu munsi. Navuga ngo ni ibihe byiza cyane turimo turagenda tugira byo kubona imvura muri Kigali n'ibice bitandukanye by'u Rwanda. Abahinzi ngire ngo ni igihe cyiza cyane kuri bo. Uyu munsi na kanya nk'aka keza nanone tugize kwakira umuhuririmbyi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, akaba umuvuga butumwa ndetse n'umukozi w'Imana bimwe byuzuye, yitwa Izaza. Amwe ngo ni Izaza, izina rya nabanje kujya nsaba ngo ni Izaza, nsumure twizaza abaho. Izaza, ibintu nk'ibyo ngibyo. Rero nishimiye kubana nawe ku Manuro TV, ngire ngo ni urugendo umaze iminsi uri gukora mu gihugu cy'u Rwanda. Kubusanzwe ngire ngo ntabwo ariho ukunze gukorera imirimo ya buri munsi ndetse n'umurimo w'Imana. Uyu munsi rero turi kumwe cyane, rero najya nk'ikaze ku Manuro TV n'abantu badukurikiye aho bari mu mpande z'isi cyane, bahabwa umugisha kubera ko bagiye kumva iby'amatwi yabo atigeze yumva, binajyanye n'ibihangano ndetse n'ububasha n'ubushongore n'ubukaka Imana yashyize ku rurimi rwawe. Uyu munsi biraza kugenda neza cyane, rero wiyumvemo ikaze. Turagukunda kandi tuguhaye ikaze. Mbere ya byose banza usuza abantu badukurikiye, babanze bamenye Izaza ni muntu ki, wakire mu buryo bwawe, niturangiza nk'umukozi w'Imana ubanze unasengera kino kiganiro kugira ngo tuze kubana ibintu byose bimeze neza. Ikaze. Ndabona igihe turi kujyamo kigenda gisa n'igikomeye, ndi kumva ngo intumwa n'abahanu zibamwe tugiye kurenganywa, kuko ndabona umuriro wakijwe kandi Nebukadinezari yasinye, ntimutinye tugomba kurenganywa. Ya ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amazina ni Hakizimana Narisisi, niyo mazina y'ababyeyi bakunda kunyita Izaza. Izaza ni izina ryavuye ku ndirimbo nakoze ku nshuro ya kabiri. Ndi umusore mvuka mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Karongi mu murenge wa Murambi, ariko ntabwo ariho ntuye. Ku Kibuye muri aho? Ku Kibuye turi aho tumeze neza, kuko ndahaheruka maze iminsi itari na mikeya, ndetse no mu myaka ndi mu gihugu cya Uganda. Niho nkorera umurimo w'ivugabutumwa mu itorero rya ADPR. Ariko murabyumva nyine, baravuga ngo amazi arashyuha ntiyibagirwa abo wambeho. Hari abantu bamaze iminsi mbona banyandikira kuri Facebook bakambwira ati wadusuye ni wacu ko tugukumbuye, kene nko ku makomenti nagiye mbona ejo bundi ndi i Burundi. Mvuyeyo ndavuga ati reka nyaruke ngere mu rwatubyaye. Ya ubwo urumva nasanze bari aho bameze neza. Katubanze dusenge mbere ya byose.
Mana nziza, Imana yo kwiringirwa, Imana rubasha, Imana mutware sambi tarumba mensia, ushimwe kandi uhabwe icyubahiro. Ngushimiye kugira neza kwawe gukomeye n'imbabazi zawe nyinshi. Nukuri uri Imana nziza, uri Imana idukingira ikibaba, uri Imana iturwanirira mu byo tureba n'ibyo tutareba, ubishimirwe. Duce bugufi imbere y'amaso yawe, turi abana b'abantu, turavuga tugacumura, twatekereza tugacumura, ariko twikubise hasi y'ibirenge byawe kugira ngo twezeho gukiranirwa kose kutugaragaraho. Ijambo tugiye kuvugira aha ngaha ntaba ari twebwe, ahubwo izina rye rihabwe icyubahiro. Unyemerere ijambo ryose riri buce muri iki kiganiro rigira umumaro ku bantu bawe, kubaduteze amaso ndetse no kubadukurikiye. Uwiteka nyaguhora ku ngoma, nsengeye iyi cano yahize umuhigo ndetse ikawushyira mu bikorwa kujya itambutsa ivugabutumwa muri uru rwego. Uyagure kandi uyagurira imbago, uyihereza abasapoti, uyihereza abakunzi barutabo bafite. Uwiteka nyaguhora ku ngoma rero, nyemerera utangirane nanjye kandi urangizanye nanjye, uherekeze ijambo ryawe ku mitima y'abagiye kuryumva, ntirice mu gutwi ngo rihinguke mukundi, ahubwo rifate ku nkingi z'imitima yabo kugira ngo rizababere impamba n'urwego baziriho bajyowe mu ijuru. Mbyatse nizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami w'amahoro, amen. Yes, Imana iguhe umugisha cyane nawe udukurikiye. Imana iguhe umugisha, nsuze cyane abantu bagiye kudukurikira bavuga ku kibuye kuva arya bahita gute ikirinda kuva ikirinda ugakubita za Nyange, yobwo ni hafi uba winjiye muri Zangorera, ahubwo ugasubira inyuma za Karongi, Rubengera, abantu bari mu ngatwaro naho aho ngaho kwambuka ugenda ugezanya ni benshi burengerazuba ni bunini, harya handi urenze mu mugi ikarongi y'inyamasheke hitwa ntabwo nahamenye kuko ntabwo nakunze. Abantu biyose turabasuhuje, inshuti zacu ziba ku kibuye, baba arabahabaye, barabavuka n'abakomoka, tugira inshuti nyinshi cyane ziba mu bihugu byo hanze cyane, bagiye bavuka nakomoka muri bintu bice, tubasuhuze cyane, turabakunda cyane. Izaza iryo zina ryo ngo ryatuze ku ndirimbo yawe, warifashe ryari ubundi kugira ngo tunabijyanishe n'iryo zina ryawe n'iyo ndirimbo? Mbo ndabizi neza ko iyi cano njyewe natangiye kuyikurikira ndi Uganda, maze igihe kitari gito nyikurikira n'abafanizi bayo. Uri kutureba n'ureba urasanga ino cano ikurikirwa n'abantu benshi. Yego. Rero ubundi udukurikira uri umukristo n'ufata bibiliya yawe, uraza gusoma muri Zaburi ya 50 umurongo waho wa gatatu na Yesaya 40 ku murongo waho wa 10. Haravuga ngo Imana yacu izaza yo guceceka, intebe yayo izaba izengurutswe n'umuriro. Naho muri Yesaya 40:10 haravuga ngo umwami Imana izaza nk'intwari. Rero uburyo nakozemo indirimbo nkayita izaza niyerekwa nagize. Ngiye kubona mbona ayo magambo ari muri Zaburi ya 50, ntabwo nari nzi ikihanditse. Kandi ayo magambo aza ndyamye nsinziriye, ndayasoma ndangije ndavuga nti uko byagenda kose nayabyaza umusaruro, mita nkora indirimbo nyita izaza. Kuko nari maze kubona izaza ari ijambo riri ahantu henshi muri Bibiliya, nuko abantu barayikunda bajya abantumira akavuga ati dushaka wa undi waririmbye izaza. Umuntu avuga ati yitwa izaza ari ku gatuti, ni umupasiteri w'umudamu bita Francoise uri hariya Kampala, kuke wamara ku muhanda ujya Hoima abivuga bikino. Njye nabyumvaga nk'ibikino, abantu baraho ati nizaza, yewe izaza we, birangira bibaye izaza gutyo. Mbonye ntacyo bitwaye, ndavuga ni n'iryo ndarijyana ntacyo rintwaye. Izina rifata gutyo. Waturirimbiraho gatoya kuri iyo ndirimbo kugira ngo ndase nkaho ninjira mu kiganiro nyirizina, ariko tunajyanishe. Iteka n'iteka iyo uvuga ukuri, abantu bamwe na bamwe ntibakwemera, uratambuka bati nguwarahise, baba bari mu magambo bagaceceka. Ariko Imana izaza yo guceceka, abahoze bakurwanya babona ishyano. Abahoze bakurwanya bazabona ishyano Imana. Uko niko bimeze, izaza. Hari igihe mvuga nk'Imana izaza ihindura amateka, abakurwanyije abona ishyano, abantu twese tugakoma amashyi. Ariko kandi tukibagirwa yuko muri bavuga ngo intebe yayo izaba izengurutswe n'umuriro. Uwo muriro nawo hari ibintu uzaba ugiye kotsa.
uwo muriro hari ibintu ugomba gutwika. Imana izaza kandi niza izafata ibifatika ibikure mu bidafatika ibivangura. Uvuga ngo ibidafatika ni muri uwo muriro nyine, nawe urabyumva aho dukurikiye. Ni byiza cyane rero tujye kubara n'uyu muvandimwe muri kino kiganiro, nkuko atangiye abibwira n'amazina ye Narcisse cyangwa se umwite izaza bijyanye n'ibihangano bye yagiye yubakiraho. Tuzaza kugenda tuganira byinshi, ariko cyane cyane ni umuntu wanyuze muri byinshi, kuva Murambi ukisanga Kampala ukabuka n'ibindi bihugu ugenda uvugira Imana. Akenshi ari ibintu bitoroshye cyane. Ubundi ndetse ngo tugarure ku mateka n'uyu murongo byaje gutuma uvamo umukozi w'Imana, tunasangiye n'ubwo buhamya, kuko nzi ko hari ibintu byinshi cyane muri wowe binini binini kandi bigomba kugirira abantu badukurikiye umumaro, binajyanye n'imiteguro ibyejo hazaza. Mbona kuvuga ngo hari abantu benshi bakunda gukoresha ijambo rivuga ngo icyo uzaba cyo kiragutegereza. Ariko njye ntabwo ariko mbyemera. Buri wese umuntu yemera ikintu nuko acyumva, ahubwo njye numva ko icyo uzaba cyo uragiharanira kandi ukanagikorera. Rero ntabwo Imana ifata ku ngufu. Imana ntifata ku ngufu. Rero ubwo ni ukuvuga ngo njye nanjye ni ibintu nisanzemo, ntabwo mbikora kuko navutse mu muryango ukijijwe nkavuga ngo nasanze babikora. Ahubwo ikintu gitangaje, navutse rwose mu muryango waterekeraga bagiraga Nyabingi, baraterekeraga iwacu. Ku bantu baza kudukurikira turaza kubahereza ama audio y'umusaza, kuko ntabwo nabyihererana iby'icyo gihe. Mu bintu nyamukuru byari binzanye ahangaha ni ukugira ngo yegere akiriho. Kuko hari igihe ntanga ubuhamya bamwe mu bavandimwe akavuga ati ibi bintu uri kuvuga ni ibiki, ntibizagukoraho ibi bintu, wowe ubugiye gusara kwa kutangiye gusebya ababyeyi, utangiye gusebya umuryango. Bikaba ibintu bimeze nk'intambara, kandi mbona ko bishobora kuzana amacakubiri. Ariko Imana ntabwo igikoresha injiji. Imana ishobora kuguhamagara uri injiji, ariko ikabanza igahita iguhindura ikaguhereza ubwenge. Ntabwo igikorana n'injiji. Rero hari igihe natangaga ubu buhamya ngiye gutambutsa aha ngaha, abantu bakavuga ati si ibintu byabayeho cyangwa ntibyabayeho. Mfite rekodi abaza gukurikira ikiganiro nazo muraza kugenda muzumva. Navutse tariki 25 mvukira z'ukwezi kwa mbere umwaka w'1992, mvukira ahahoze ari komine Bwakira, yari perefegitura ya Kibuye. Ubu ngubu ni mu murenge wa Murambi, akarere ka Karongi, intara y'Iburengerazuba. Rero papa yitwa Nshimi Simoni, mama yitwa Nyirajyambere Eunice. Mama arahavuka baraterekeraga. Papa arahavuka baraterekeraga. Nawe barabimusigira arabikora. Hanyuma rero njyewe nahagombye kuba ufite kuri uwo murage, kuko nyine ngo nishene bagenda batanga. Byanze bikunze n'ubundi nagombaga kuwugira, ariko hari mukuru wacu wavuze ngo irizaba imbuto niri mu ngwa. Hari ukuntu abantu babitekereza, ariko hari n'ukundi Imana ibitekereza ku muntu. Umubyeyi ashobora kukubyara akakurera akanagerageza kuguha uburere, ariko bikanga kuko Imana hari ukundi iyo yakuremye. Rero njyewe navutse nsanga iwacu baterekera, ari urugo rutasabaga umunyu. Papa niwe wari umukuru mu muryango. Papa we yitwaga Nyakamandwa, ubwo ngende umwuzukuru wa Nyakamandwa. We yagiraga ayo mazina nyakuri se. Yitwaga Nyakamandwa. Amazina rya se Nyakamandwa. Yiwe. Yitwaga Nyakamandwa, noneho ikirengeje bari bafite inzoka yitwa Nyarumandwa. Inzoka? Bororaga inzoka se? Ni icyo bita Nyabingi. Nituvuga Nyabingi hari aba wenda babizi bakijijwe bayita Nyabingi. Bororaga inzoka? Mu rugo? Cyane rwose. Warayibonaga? None se ntihari? N'ubu? Oya. Nayigihari ubwo se naba mpagazane kuri kamera mvuga iki ibaye igihari? Bivuga ngo inzoka yari ihari byagendaga gutse kugira ngo nyine nibyo ngiye gusangiza abadukurikiye. Usabwe kudakura amatwi n'amaso kuri kamera yawe, tugende ubuhamya turabifite, turi kumwe nabyo. Ubu buhamya muzabusanga ku binyamakuru bitandukanye, inyarwanda.com, kuri Izaza Official, kuri Iyobokamana TV, no kuri Zaburi nshya, ku binyamakuru bitandukanye muzagenda mubusangaho. Ni ukuvuga ngo ubundi nta muntu wibaga ikintu cy'iwacu. Bibaho? Oya, warakibaga ukakigarura. Noneho byari ntibarabeshya ngo byo gushika, ntibabeshya ngo umuntu ngo aragushika. Utemera ko Satani abaho ntiyemere n'Imana kwibaho. Ubundi si byo? Niba utemera ko Satani abaho n'Imana ntuyemere, kubera ko hari ubwami bubiri.
hari ubwami bw'umwijima hakaba n'ubwami bw'umucyo kandi bwose burahari ubwo rero nibutemera ubw'umwijima ubw'umucyo bwaba bukora iki ubw'umucyo buhari kugira ngo bumurike bukureho imbaraga z'umwijima yego rero ni ukuvuga ngo iyo papa yabaga agiye guterekera yakundaga kumpamagara niwe mwana ari mutoya ariko mu rugo oya hari abana bakuru kuri njyewe hari n'abandi batoya kuri njyewe ariko yarankundaga cyane ndetse byanagaragara ko yashakaga kuma umurage wabyo mbiboba ubivuga no kuvuga ngimpamvu mbisanisha nkabikurura nk'umuntu ntabwo ndi umupfumu ariko ndi umuhanuzi w'Imana mfite ibimenyetso rwose urumva icyo gihe ya yari yarampimbye izina bita Kibamba mu buzima busanzwe nk'umuntu mukuru ahantu muri kampani runaka bakunda kumwita Kibamba kavuga ati uriya ni Kibamba hariya ntakorwaho uriya ntavugura ni Kibamba bivuga ngo bari umuntu mukuru muri iyo kampani nawe rero kuba yararanyise Kibamba bivuga ngo nari umuntu mukuru mu bandi bana wenda yarafite niko yabitekerezaga kandi noneho iryo zina rinyita ryari rifitwe na sekuruza wiwe mu kiganiro twaganiriye ejo bundi yarambwiye ngo iyo nzoka cyangwa se ibyo bigirwamana byari byaraciririwe n'uwitwaga Kibamba uwo witwaga Kibamba abyara uwitwa Nyakamandwa byara Nshimye Simoni abyara Hakizimana na Risisi izaza muri kureba kuri iyi kamera igisekuruza kirahanga ubwo ngubwo nyine ni bya bindi avuga ngo utaganiriye na se namenye igisekuru yasizavuze ayo ni amateka nifitiye umusaza akiriho ubu nibaza ko wantungura utoki none ngo nabivuze ubwo ngubwo nshaka twajya mu mategeko kuko umusaza arahibereye rekodi ze ndazifite ibimenyetso ndafite umukecuru nuko ntabwo ndi mpfubyi baracyafite baraza kudukurikira hano turaza kubyitambutsa kugira ngo hari abantu tuvuga ibi bintu tugacimaka akavuga ati si ibi bintu bibaho y'umuntu aratubeshye no bibaho hanyuma rero yajyaga guterekera akamamagara akambwira ati ngwino tugende yari afite isanduku yabikagamo imyenda yari yarakuyemo ibintu yari yarayikuye iwabo wacu hari ubutebe bw'ikinyarwanda bicaragaho bwa butebe bita ngo bufukwemo hagati bugufiya yari afite icumu yari yarahawe na se yajyaga guterekera rero yafataga inzoga akayishyira mu gicuma agashyira ku iziko ry'inyuma amazi kwa bari atatu ubuse nkamwe mwavukiye mu mujyi nkawe koko burarizi koko kireka kubwiye nk'uyu nguyu iziko amashyiga kwa kundi no munsi y'urusenge gurutse aha aho ngaho amashyiga rero nubundi ari munsi y'urusenge wagira ngo uretswe isurebayo aho ku rusenge bakundaga kuhashyira impuzi ntama babaga babazi bari guterekereraho kugira ngo zume nimbwa ntizi zitware ubwo ibindi zakoraga ntubimbaze yajya agafata inzoga akayishyira kuzi mu gicuma agashyira ku ziko ry'inyuma hanyuma amaziko atatu yabaga ari amaziko atatu agaterika ku ziko ry'inyuma ziko atatu subwo yabaga hamurike iziko utekaho ntiwumva kutari izi se urumva hari amashyiga atatu hari amashyiga rimwe riba riri hano irindi hano irindi riri hano yabara amashyiga atatu ubwo ni amashyiga atatu we yashyigaraga ku ishyiga ry'inyuma aha yego none ubwo abadukurikira ndibaza ko babyumvishije urababarije havamo umwe ntitwarye ishyiga ry'inyuma yaterekagaho rero igicuma agashyiramo inzoga iwacu ntihaburaga inzoga kirazira nubaterekere urwago ndaza kubereka amafoto nejo bundi naje mutunguye nsanga hari umutobe n'umuneke mu muneke afata umutobe nasanze amaze kuwuteka ati yo ndawunywa ndangije kugira ubundi ushaka kugira ngo umuntu aguhe amakuru neza urabanza ukamwisanisha mukaganira bahitawe nago nibaza ngo wenda yarakijijwe burundu ku buryo namucira akari urutega ngo ntakibikora kuko niyo umuntu utaba ateruranye baramutinya arambwiye ati oya ntago tubyizera ariko we mu kiganiro nagiranye nawe yambwiye ko nta ntege agifite atakibikoresha cyane ko bimwe nasize mbishenye ayo rero niyo mateka tugiye kwinjiramo narabasenyeye narabasenye niyo mpamvu niyo ngiye ntabwo mpfa kuhakumbura ya ntabwo mpakunda bitewe n'amateka mafite ariko ntabwo banyirukana mu muryango ariko ntabwo makunda ntabwo makunda pe ntabwo nje hano kuri kamera kugira ngo mbeshye nkunda ba umuryango wanjye nkakunda abantu bakijijwe ariko aho nk'amateka yaho ntabwo nayakunze ariko kugira ngo amateka yawe agire umumaro nuko wemera kugendana nayo kuko abara yawe nta wundi mpamvu yasangiye
rero yashiraga inzoga mwe kuziko ry'inyuma akaba afite n'inyama aho yabaga wenda yabaza itungo runaka nta muntu hanze abaga wemere kurya kuri iyo nyama abagara bo mu rugo gusa bagiye kurya izo nyama ariko kibazo nge nari mfite cyo gihe sinaryaga inyama icyo gihe sinanywaga amata icyo gihe sinanywaga inzoga mu magambo make ubwo ngubwo urewe uko nganuka uhita ukurura ishusho y'icyo gihe nari nararwaye bwaki kuko wasanga aribwo buzima bwa buri munsi nibwo buzima nabagamo ubya abandi bari ku nzoga bari ku mata nge nabaga ndi ku bijumba n'amazi ndagenda ndwara bwaki misatsi iracurama akadakaraza kwireba ibirenge mbega kwari kujya ku mukingo nkagira gutya kugira ngo nshore kwireba ibirenge urumva ayo niyo mateka natangiriyeho abazajya bagenda bumva indirimbo mba naririmbye batazagira ngo wenda haraho nabyize oya ntaho ahubwo n'iby'Imana yanyihereye kandi Imana iyo iguteguramo umukozi ibanza kukwereka aho bakorera kugira ngo umenye icyo gukora so rero icyo gihe yaraterekeraga umunsi umwe mama araza arampamagara ariko ntarajya kure ngo nsimbuke cyane ubuhamya bite n'uburebure bwabwo dushobora kuzakora ibice wenda nka bitatu mama rero yari umudive mama yari umudive uruka ku isabato ariko winyweraga inzoga n'itabi yinyweraga inzoga n'itabi papa nawe nubwo yakoraga ibyo yari afite itorero yasengeraga mu ba Yehova noneho mushiki wacu bita Mukesha Imana Maria yari umusilamu noneho bakuru banjye nkurikira bari abaporo mwari mpuzamatorero mu bari abaporo noneho jewe nari twari dutuye urusengero rw'abapantikoti hari abantu bajyaga baza bakaririmba indirimbo ngo ayiwe mana tuzagera iwawe ryari noneho rero njyewe ikintu cyantwaye najyaga numva abo bantu bari mu ishyamba bakaririmba bari mu ishyamba dore ko nari umwana nabonaga imisozi nkabona iri hafi y'ijuru nkabona nahagaze k'uwo musozi ijuru nabonaga wahita ukoraho navuga n'ubundi buriya ngeze hariya nahita ndikoraho ntangira noneho kugenda mbaza amateka y'ikirokore icyo ari cyo ariko nari muto nubwo nabikoraga umva nawe ubwo urumva nari kwigayo nkuye hehe ibyo ngibyo mbabwira nashenye byamviriyemo ingaruka zo kutiga mpitamunga umuryango kuko nari gupfa ibyo ngibyo rero ndaza kubisobanuraho naganiriye n'abantu ndabaza ariko se ubundi abarakore ni iki twari duturanye n'umugabo bita Nzabuherekeza Yohana yari umukuru w'itorero ADPR Pentecote mu nganzo n'abandi ba pasiteri ntari buze kuvuga amazina bose harimo Sister Agustini harimo Celestini harimo abo bitaga ba Damaseni basengaga amadayimoni agahunga wirebera nirebera barasengaga abo bantu bankundishije itorero bankundishije itorero rya ADPR ntibivuze ngo niho nkorera umurimo gusa naho ninshobora kugenda nkavuga ubutumwa ariko mba numva neza yuko ADPR kuva muri ADPR naba ntatiriye igihango naba ntaye umubyeyi niko mbyumva mu magambo make ya bankunda havamo abatankunda ariko ADPR niryo torero ryanjye ni umubyeyi ndetse n'abadukurikiye baba abayobozi baba Kristo mwubahwe ndetse imbuto mwagiye mutwereka cyangwa se n'abandi bari gushinga amadini abanywereye ku gikombe cya ADPR ntekereza ko bagifite ivugabutumwa rihagaze so rero icyo gihe njyewe naje kujya njya mu barokore nkajya muri ADPR nkareba uko baririmba bakabyina noneho babyina nkumva nkabona nk'ibintu bimeze nk'ubusazi ibintu ntarimenyereye nkabona ni byiza nabonaga njyewe ari byiza ndangije ndabikunda nkajya muri korali y'abantu bakuru nkakunda kuvuza ingoma cyane barambika imirishyo hasi ubwo ni twadukoni bavugisha ingoma nkaba nayifashe menya kuvuza ingoma ku rwego rwari ruhambaye ku buryo Imana mu rwego rwanyu hari nyabingi cyane rwose cyane nkagenda najya nkumva ndabohotse nkaryama mu rusengero ndakana gatoya hari igihe navuga gutya abadukurikiye bagahita bakurura iyo shusho ku rusengero rwari ahitwaga mu Museno
ubu ngubu ni mu mudugudu wa Murambi yari paruwasi ya Nganzu ni paruwasi ya Kirinda bahirutse kunyakira niho ba mbere banyakiriye nkihagera kuko ubu buhamya ndi kuvuga hari ababwumva bakumva ndahari nk'ibidashoboka ariko none hari abandi ndi kubuvuga babizi neza babihagazeho nshaka kuvuga n'uyu n'uyu twari kumwe iki n'iki kuko ayo mateka atarasibangana abo bantu bagihari kandi benshi bagihagaze no mu murimo nuko rero nakunze kuvuza ingoma nicyo kintu navuga ngo cyanyagesereye gukunda ibintu bya kirokore buryo akantu gato karagufata uzi ko uburozi bukwica butaba bwinshi akantu gato karagufata kuvuza ingoma byatumye nkunda itorero ndibamo nkavuza ingoma barandire baravuga ati uyu mwana ashobora kuzavamo umuntu ukomeye umwana ashobora kuzavamo ikindi kintu tutitaye ahavuka hari umugabo bitaga Seduraka hari uwo bitaga Elisa hari Gustini hari Celestini uwo bita Sister Agustini na Nzaboherekeza Yohana baravuga abo bantu uko mbavuze baracyariho abo bantu baracyariho uko mbavuze baravuze ati umwana tugiye kumusengera tubanze tumwirukaneho karandazi wabo turabona nimo igikoresho bivuge ngo iyerekwa rirahari abatemera ko rihari ni akazi k'abagenda ryemera njyewe ndaryemera ntago nkubwe ngo wemere wizere ibyo utemera ariko njyewe ndabyemera kuko narabibonye kandi ibi bintu by'Imana birakora nuko rero baransengera umunsi bamaze kunsengera nahise mpinduka ikindi kintu numva mbaye uwundi muntu ubohotse kandi nari mutoye ariko nubwo nari mu itorero nabwo nari nzi agaciro ko gukizwa nari mbirimo ariko nkataha nkareba baterekera numvaga nyine no guterekera atari bibi ntago numvaga ari bibi hanyuma rero umunsi umwe nza guteza akavuye muri korali cyane kandi ababyeyi uko bazaga muri practice cyangwa se mu kwiga indirimbo bazanaga n'abana nabo bagenda bakura tuza kugera mu bana bagera nk'umunani hangisha avuga ati ariko se wakora korali y'abana k'abana bamaze kuba benshi baba badukoreye korali y'abana ubwo urumva mu kudukorera korali y'abana nari nkiri gatoya umva umuntu wavutse muri 92 96 ubwo nibwo navuga ngo natangiye kwinjira muri urwo rusengero ku myaka 4 urumva nari mutoya noneho rero twaragiye twiga indirimbo twigishwaga n'umuntu bitaga Koreta amaze iminsi ndi kubaza amakuru ye cyane gusa inkuru yambabaje nuko yapfuye ariko Imana nibaza yuko yamwakiri kuko yakoze umurimo yaduhaye uburere mu bana twarinimbanye icyo gihe bose utari pasiteri numuvugabutumwa ni mwarimu bivuge ngo hari imbuto yadusizemo icyo gihe rero nagiye nibwo Imana yatangiye kunkoresha ndangije nza kumubwira nti ariko se urumva naje kugeza mu myaka 6 nari mfite ubwenge nari nabyirukanye ubwenge banjyanye kwimenyereza muri amashuri y'ikiburamwaka nza mu manota meza cyane abayobozi ahita abwira mama ati umwana mumushyire mu ishuri umwana ubu wa mbere se uza muri 5 wa mbere hari mu kiburamwaka mujyana mu rugo gukora iki mpita ntangira kujya kwiga gutyo ndi mutoya noneho naba mvuye ku ishuri nkahita ncaho ngaho ku rusengero nkajya mu bandi bana tukiga indirimbo twize indirimbo nziza nkikunda n'uyu munota nyumva n'imivugo noneho korali y'abana irakomera ikomeye nsaba ubusabe mwarimu watuyoboraga ndamubwira nti ngusaba akantu ati ndavuga ntuzadukorera ibibenye pasi ibibenye urabize byabidiya byo mu mafarini akana cyangwa abana b'iki gihe rwose bo mu mujyi n'ibintu bakora mu myumbati mibisi ni imyumbati bakura bakayikuba bagakora utuntu bitajombanaka babwitaga ngo ni ubukorokete bagakora n'ibindi bakoraga mu bibamo isupu mo imbere bagakora isupu y'iyofu n'inyanya bagashyiramo abantu barabikundaga bya byaratumazeho amafaranga nta mwana wavukiye mu cyaro ukura atabiriyeho nawe no kugira ngo abiveho ubivuyeho abatangiye kumera ubwana abana benshi bibaga amafaranga bagakubitwa inkoni ariko kujya bajye kubigura bajye kurajomba naka ndangije negera uwo mwarimu watwigishaga yari umukobwa yitwaga Koreta aho nzagera nubwo yatabarutse ntabwo nzareka kumuvuga nzamuvuga kuko wakoze neza arashimirwa ubwo bivuge ngo aharuhukire mu mahoro hanyuma rero arankunda mubwa ndashaka kuzadukorera ibibenye ndabyibuka twari tugeze nk'umubana 12 ubwo muri gonya bingizira cyahari zivuze ubuhuha ahubwo nose ntabwo bakubuzaga kujya mu rusengero umva nawe inkoni zaravugaga najyagayo nkakubitwa kujya gusenga ugasenya imana zacu
ariko ejo nkasubirayo noneho batangira kujya bagusanga imana zabo barabikubwiraga noneho batangira kunshakira akazi bazajya bamama amasaha yo kujya mu ndirimbo ageze ukambwa ati jya gutashya kujya nawe nuko njya kwiga indirimbo bakambwa ati jya kumesa ibyahe byamuna umuna wawe kugira ngo ntajya kwiga indirimbo ariko nkabikora mwiruka nkajya mu mugezi nkabyoza vuba vuba nkahita ngaruka nkagerayo nakererewe ariko nkabikora none ikintu cyantunguye nigaga indirimbo nkazifata nkazifata pe ariko narenga umuryango w'urusengero zose nkaba nazibagiwe na nimwe nibuka noneho rero iyo nabaga ndyamye ninjoro natangiraga kurota natangira kurota nkarota ndi muri za ndirimbo noneho zikongera zikagaruka nkazisubiramo neza mu nzozi nkabyuka mu gitondo nzibuka neza ndi kuziririmba nta no kuzibagirwa ku buryo tuzasubirayo ewana indirimbo nzizi neza ariko nyamukuri indirimbo twigaga ku wa gatatu bwa mbere natahaga nazifasha ariko nkarenga umuryango w'urusengero nazibagiwe ariko ndyamye zikagaruka nkarota zikagaruka aho niho navuga impano y'ubuhanzi bwanjye yatangiriye kuva icyo gihe iyo niyo nganzo aho ngaho niho yatangiriye kuko n'uyu munota ndarota ntago njya nkunda gufata umwanya wo kwandika ngo ngiye kwandika indirimbo bazumva indirimbo zanjye bazagenda bumva ubutumwa nandika ubwo ari bwo ntabwo nkunda kuririmba cyane ku bintu by'ibitangaza niyo mbwiriza ntabwo nkunda kubwiriza cyane ku bitangaza ni byiza bibiravuga ngo mubwire abantu iby'ijuru mubahumuriza imitima ariko se uwo uri kundeba uyobe ko gusamba nari icyaha cyangwa gusinda ari icyaha bishatse kuvuga ngo ntabwo nje kukubwira yuko gusinda cyangwa gusamba nari icyaha ahubwo nje kukubwira ngo Yesu aragarutse nimba agarutse agiye gusanga witeguye gute reka nikomereze ubuhamya tugende ndaza gutanga nimero ya telefone n'unkenera uzampamagara cyangwa se uzanyandikira kuri social media nkoresha nazo ndaza kuzivuga icyo gihe rero badukoreye ibibenyi bamaze kudukorera ibibenyi ndararika ndararika abana njya mu babasilamu njya mu baba Yehova bari bahari b'abasilamu twaduturanye hari bahari harimo no twahoze tuganira uri mu bihugu bya kurambwa ariko se niwe wabaye wa wundi ndi kureba ko mbona itangazamakuru ryo mu Rwanda mbona riri kukuvugaho cyane bimeze te ni ndi umushyitsi kandi ndi umwana w'igihugu ntago rero nari mpara ariko niba mpari cyanyakiriye arambwira ati shani byiza kuraje kabisa koko bya bintu byanyu birakora nanjye ndumva ngiye kuba umurokore yarakira umusilamu mbwira ati ndumva ngiye kuba umurokore ibyo rero biranyubaka biranyubaka kurenza ko nicyo numva ko ari umusaruro kuko kubera ko ntago ndi buteka ifiriting imana iyirye nta n'ikindi nenda kuyikorera icyo nkora nuko nkubwira ngo ihanuka ihana imana ikagira umusaruro mu mubare w'ababona ubugingo ukaba mwinshi abanimbuka bakaba bake nicyo n'ikimana ishaka nawe rero ubwaho urubigizemo uruhare nibyo nubwo ndi gutanga uhamya ndajya nkajugunyamo message nyine igene none se n'okazi mbonye tuyibyaza umusaruro ariko nukomeza kugenda ukurikirana ibitangazamakuru bya gospel uzagenda ugenda ubona hatandukanye kuntumira imiryango irakinguye mbo hanyuma rero badukoreye ibibenyi ndarika abana baba benshi urumva twari 12 uwo munsi twakoze practice turi abana 64 abana 64 n'abano wari wize technique kwagura muri mwe nari nize technique kandi nari mfitemo abandutaga bari barimo bamureka tete ndabizi mureka tete aradukurikiye aha ngaha ndabizi harimo ba Maria harimo nabandi ntagiye kuvuga amazina menshi urumva ariko ngira technique kugira ngo uwo murimo waguke kuko nabonaga andi mako ari abana arimo benshi baririmba bakaba ba mbere twebwe nituba ba mbere ntabwo ni se ubu ngubu twebwe natwe twakura abana bo kuri paruwasi ku mwanya wa mbere tukaba ba mbere gute kugira ngo tuba ba mbere nuko tuba benshi tukagiramo n'abakuru bazi kuririmba neza badukoreye ibibenyi abana baba 64 baduha ibibenyi barishima bavuga ati sha ba bantu babaha n'ibibenyi ubwo nyine guhera ubwo babaye benshi noneho undi munsi ukurikiyeho nsubirayo ndararika ndabwira nti n'undi baratwongera barongera baragaruka basanga ntibaduhaye nsubirayo ikindi gihe ndabararika ndabwira nti mutaza harimo n'abakuru banjye ntago ninye kubivuga barimo rwose barimo nabo bakirira ku bibenyi nkubwe ngo biriya bintu umwana w'umucyaro abivaho yamutangiye kumera ubwanwa n'ubuva kuri biriya bintu numva hari n'abagabo benshi ntavuga nzi babirya
ntago byari byo bingenza twikomereze ndangije ndababwani rero dore muri abantu bakuru nimutagaruka bazavuga yuko hari ibibenyi byari bibazanye kose nimuzaba musebye bamwe barabyumva bagumaho abandi baragabanuka dusigara turi 40 so murimo ntiwarukoretse rukoretse itwasige turi 40 turatangira kuririmba turagira amarushanwa nuko noneho dutangira kuba muri babiri ba mbere muri paruwasi paruwasi sa hano mu Rwanda urazizi paruwasi ibogirimo imidugudu nka 15 ugasanga insengero 15 zose zahuriye kuri paruwasi ya Nganzo yakubise yuzuye tukaza muri babiri hakava paruwasi tukaba ba kabiri cyangwa tukaba ba mbere paruwasi kabiri ya kabiri urumva ko icyo gihe Imana y'ubwayo yari incishijemo tekinike kugira ngo umurimo wayo waguke hanyuma rero twaje kugera mu mwaka wo muri 99 urumva muri 99 navutse 9 ka urumva nari ndi kugenda nigira hejuru nangira no gusobanukirwa ariko inkoni zikiri inyuma ntabwo inkoni narekaga kuzikubitwa ariko hari ikintu navuga ngo cyamfashije gituma ni umunota amagara imbere ya kamera ncizamanga nkabivuga nuko urumva mu myaka y'ubuzima bwanjye nakunze kurangwa no guhagarara imbere y'abantu urumva nimba nararimbaga icyo gihe mpagaze imbere y'abantu nkavuze ingoma mpagaze imbere y'abantu zavuyeho ntazo ngifite noneho kandi kuvugira Imana se urumva bikwere ku Nterisoni weze ko umurozi ajya hariya kuri televiziyo akavuga ati njye ndi umupfumu nkorera hanaha nimero zanjye nshaka urambona gute njye ndi butinye kuvuga Imana ngo mvuge n'ibyo yakoze batwigishije ijambo rivuga ngo twaryigishijwe n'umugabo bitaga Jacques n'uwo bitaga Noheli abadukurikiye Noheli muramuzi mu nganzo ni mu rurembo rwa Kibuye abadukurikirana muri mu burengerazuba muze gukora search murebe ubuhamya mu bukurikire mukurikira amakuru yaho hanyuma rero ubwo ngubwo gusakantu kambaje nuko ahantu hari urwo rusengero baje kurwimura barujyana handi nge nkunda kuhora mfite ingingimira mvuga nti aha hantu hari uru rusengero ku mateka yanjye numvaga ruta nubwo rwahakurwa bakuba kuruni ariko hagombaga gusigara amateka yerekana ko hari urusengero rw'itoro rya ADPR ejo bundi njye nigireyo njya kugana n'umuntu hatuye ubu ntabwira nti ko nawe uri mu batwigishije kubera icyahantu bahashenye mukatera minsi narambwira ati itaka ryashakaga banyiraryo buriya bwari ubukode ntabwo bwari ubwitorero ngo nizere ko ubwo mbisobanuyeho nabyo urumva ko mba nakurikiye umuzingo aho itorero ryaturutse nuko rero ndangije batwigisha ijambo ati menyereza umwana inzira kwe kunyuramo azarinda asaza atarayivamo turataha uwo munsi imvura iranyagira mu bintu nazibagirwa kuva mpfuye ni imvura yanyagiye ndi kujya muri Noheli yo mu mwaka wo muri 99 ngo tujye habura umwaka umwe ngo tujye mu mwaka w'2000 naracererewe abandi baransiga bamaze kunsiga imvura iranyagira inciriraho ngerayo natose banyerekaho njya kuryama abandi bavuza ingoma bararirimba njyewe ndyamye bagiye kwigisha barankangura nkangukira ku ijambo rwa ngo menyereza umwana inzira kwe kunyuramo azarinda saza atarayivamo ndangije ijambo ndarigumana nditwarana n'ubuhamya bw'uko imvura yanyagiye dusubiye mu mwaka w'2000 babaza ba ijambo batwigishije ndavuga nti ntabwo ndizi baravuga nti ntabwo turizi nangije ndavuga nti ndaryibuka ariko mumbare ntabwo nibuka aho ryanditse noneho rero urumva umwana uvuka mu rugo rumeze gutyo kandi urugo rwacu ibyo mvuga ntabwo ari ibintu bakoraga bihishe ni ibindi misozi izi abaturanyi bazi uhageze ubaze ati kwa nyakamandwa ni hehe barahakwereka barati kwa nshimye Simoni ni hehe barahakwereka nawe arivugira turaza kubuza kubacishirizaho agafoto mu murebe nako ndagafite turaza kukabahereza nibikunda kuba ari kuri tekinike nibikunda wenda hari ukuntu baraza kugenda babacishirizamo amafoto yiwe hanyuma rero mbereke nahatuye uyu munota nibikunda baraza kugenda babibereka abari kuri tekinike nibidakunda uzantumira ubuhamya nze mbuguhera yifu nabyo ntacyo bitwaye ubwo se mvuze nabe aha ubwo rero maze kuvuga iryo jambo bahise bampemba akantu hano ntajya nkunda gushyira hasi ubu nubwo nakubwira ngo mfasha ngo cyangwa ntwaza oya reza kakararemereye sibwo kibirimo biremereye urabona ubu ngubu iyi ntebe irakomeye ariko ubu nta gaciro gifite kuko nyicaye agaciro ni njye wiyicariye bivuga ngo ijambo niryo riremereye ni muhano kuko ibi ni ibipapuro
ariko amagambo yanditsemo ni yafite agaciro amagambo yanditsemo yahumetswe n'Imana niyo yagaciro niyo turi kwigaburo baduha imigati kaduhanaje nti baba babiguze muri supermarkets ariko amagambo babyaturaho bari kubisengera nyahita bihereza ububasha n'uburemere yes nangeje rero birangiwe barayimaye abana twari kumwe babahereza amateka yarimo abantu barimo muri iyi bibiliya ba Dawidi ba Goliyati uko byagenze biranyigejeje mu rugo ngiye imbere ikibazo biranegeje mu rugo mbaza ngo yabaye ikibazo gute naragiye kubwira ko nari nzaho nyijyanye ubwa mbere najyaga kwiga indimo nkakubitwa noneho bavuze ingoma muri burakeye nkaca mu idirishya nkahita njya muri burakeye amasengesho ya burakeye bantu mutinya burakeye irafasha ngewe niyo yamfashije niyo yamfashije buri amasengesho ya ninjoro nta kintu ntwaye nuko ndangije bibiliya ndayihishe munsi y'urutara wavuze ngo ahantu baterekerera haba hari urutara kuvuga ngo rero urutara rwari rwubatse gutya hagana hejuru noneho iziko baterekereragaho ryari hepfo yarwo noneho twebwe uburiri twaryamagaho bwari munsi ya rwa rutara urumva urumva ntabwo byari byoroshye imbaragasa zavuza ngo ubuhuha mfasha nawe urabyumva amavunja nawe ubwo urabaza padiri niba ari umugaturika nta padiri w'umugaturika nta padiri w'umusilamu baho padiri aba ari umugaturika imbaragasa nyine ntizagombaga kubura yari inzu itarimo sima sibwo amavunja se indazo ntizabagaho dukomere usyo dukomere n'ingasire tuganire turi kuganira hanyuma rero ubwo ngubwo papa yarinjira avuga ati ibi ni ibiki biri kunuka mu nzu yanjye ni ibiki urumva hari hinjiye izindi mbaraga urumva hari hinjiye izindi mbaraga mu myaka 300 nta gakiza kari mu muryango urumva ntabwo byari byoroshye hanyuma rero mama nababwiye yuko ari umudive w'inkweri inzoga n'itabi yaguraga hari icyo bita ngo ni inkono y'itabi urayizi icya kindi bafata abacyaga gutyo urakibona aha kiba kimeze gutyo kiranuka we aha kibamo icyo bita ubuvundere ubuvundere aha avuga bari mu cyaro muzi ubuzima bw'icyaro ikintu bita uruvu aha aho ntuhave naho ngaho n'uburozi bubi n'uburozi ndangije n'ahantu inzoka ikuri y'ubushyizeho ushobora kugera aho uri bugomborerwe nta kintu uraba n'uburozi bwo ngubwo abagombora namwe ubwo nyine mbahaye umuti ndabaremeye ndabaremeye urumva impamvu baravuga ngo utaganiriye na se ntamenye icyo sekuru yasezavuze ntabwo ndi kubivuga kubera ko nca dore ikintu kibabaje imana nuko abantu bamwe bayimenyereye abirukanaga za dayimoni nibo barimo bayembayemba ya impamvu mvuze gutyo ako nako ni kamwe kari mu ndirimbo mfite yitwa ifaranga rirabiciye ifaranga rirabiciye mu murimo w'Imana mu bavuga butumwa mu bapasiteri harabo rimaze guhirika kwako mbere bahashyize amafaranga umuhanuzi uramugira ati nsengera ati sufite angahe ufite ituro na akanyenyeri niko numvishe hano mu Rwanda ngo nakanyenye ngo banze ukanda akanyenyeri wagera ku muhanzi wa mutumira ngo naza avuga Imana ati sufite angahe umuhanzi we sinamuveba cyane kuko aba yashoyemo akeneye nayo ma transport no gukora ibindi reka ntano dakenera ituro bibaho ariko tureke gukabya tureke kubigira igiciro tureke kubigira igiciro tureke gukabya ngo dusenye umurimo twimika amafaranga niyo mpamvu navuze ngo hari abantu nzi mw'icyo gihe ebanasha bahanuraga n'inyenyeri hari kaba yagwa ariko ngenda namureba hari numva gahinda karanyije urwagwa ari za muri turi icyo cyanteye kuririmba ngo abirukanaga za dayimoni muri icyo gihe bamwe barimo kuyembayemba mbo rero ntari atinda nihuse papa yaraje arabaza ati ni biki biri kunuka mu nzu yanjye arangije abafashe inzoga ashyize mu gicuma atereka ku ziko ry'inyuma arangije aba atangiye guterekera yahise avuga amazina ya base na base wabo ubwo yarageze asanga ibintu hanutse agira bibiliya yari yinjiye mu nzu nyine icyo gihe bari baguhaye bibiliya bari bampaye bibiliya arangije rero ahise atavuga amazina ya se wabo banyakamandwa barumesamboga ba kibamba ba petero bahe bose yanzoka iraze zitwaye ya bibiliya mu kanwa yanzoka eh wicayeho
none ugira ngo se harahani nari nagiye ntuza nandi kuvuga ibyo numva nyabandi ndikukubwira ibyo ngiye narebye n'amaso yanjye bero arayifasha ahita yishyira muri wa muriro bibiri yashya ndangije amarira abunga mu maso iyi nzoka yisiza nayo bibiri yari yikuye heze aho nari nayihishe ese sinyabingi yabo nta kintu cyagombaga kuba mu rugo rugita kise Nese bakubwiye ngo baguteje ibidayimoni byo mu muryango nuko biba bihari nyine ubikoresha umukuru w'umuryango arabiguteza kandi bikagufata biragufata kandi bibaho numpakanye woho weho udukurikiye umenye yuko ubugiye no guhakana imana satani arahari n'imana irahari bibiliya rero nge bayimaye bambwire ngo kurya neza ni amagambo ari muri iki gitabo kwambara neza nuko kugendana n'abakomeye nuko kuririnde ukagenda amahanga nuko babimbwira ngumva simbikurura neza n'icyaro navukagamo n'uwo nariwe numva none ubuse reba ndi kumwe nawe ndi kuri kamera sinza bankurikiye uko bangana bivuge ngo byarasohoye byarasohoye kuko atwika bibiri ayishyira muzika arayitwika ntabwo bafite ubwo basibyo ngibyo umuntu wasinze uri guterekera uri kurwanya imbaraga ziri kuza zimurwanya ibyo ngibyo biba bimureba ntabwo ibyo biba bimureye ahubwo wenda navuga ngakorwa n'isoni ubu kubera ko atakibikora iyo ndi kubiganiriza abantu nk'uko areba yumva nkanabimubaza mbese iyo nzoka yateruraga bibiliya yanganaga yitwaye mu kanwa nese ugira ngo inzoka ni iki ni nyabingi ifata inzoka imaze imyaka 300 mu muryango nyine uhita uyumva uko ibingana wumva iyaciriwe na kibamba iyaciriwe na rumesamboga igatungwa na nyakamandwa ikagera kuri nshimye simoni buri wese yayifataga akiri mutoya yayirekura gashaje ayiraza undi uwayiraze uwayisigiye niwabaga ari umukuru w'umuryango nuko rero arangije kuyitwika amarira abunga mu maso ndavugana ubu nyine ngiye gupfa ndi umukene ngiye gupfa ndi umutini navukiye mu cyaro ntengiye no gupfira mu cyaro ubwo ngubwo ndangije yajyaga akunda kumbwira ngo arankunda akaza yasinze aririmba yivuga vuga amazina yanjye ariko Hakizimana Narcisse ntabwo yakundaga kuyakoresha yakundaga gukoresha kibamba kuko niryo zina yari yaranyise kibamba mwana wanjye kugira ngo iryo zina ejo ni naramubajije impamvu yari inyise aramwe ngo ni izina rya sokuruza wiwe ntabwo yashakaga ko ricika kandi mu bana bacu hafi ya bose yagiye abita amazina y'ibisekuru yari afite Petero aramufite yise Rumesamboga Pierre ubwo urumva amazina ye y'ababyeyi be bose muri famiye yese yita umwana nanjye ngezeho arayama hanyuma mama rero aza kumbwira akantu arambwira byarero n'abagutwika bibiliya mama yaje kumbwira oya nyuma yo gutwika bera nise ntandukana nabo nese ncana umubano nabo mara imyaka 7 mu ishyamba nese mpunga kuko nari gupfa kubera iki nibyo ngiye kukubwira yego nukuvuga ngo mama yarambwiye ngo umuntu uzajya kwita kibamba ujye umutuka ngo urakabambwa zibambuye nuko yanyigishije nese nuko yambwiye ndabivuze arahari nabo nanjye nagiye mbituka barahari urumva kandi byatumye babicikaho kunyita iryo zina bahise bumva kuryanga kubera ko kabambwe zibambuye ntabwo nabaga nzi icyo bisobanuye ariko buriya nawe muganirije ashobora kumenya icyo byabaga bisobanuye nk'umuntu mukuru ariko umuntu wese mpamagaraga ngo kibamba nkamubwira icyo kintu nkamubwira ni kabambwe zibambuye ntiyongeraga kuri inyita kandi kuko nabibwiwe na mama ubwo numvaga ko nta kosa nkoze yaba ari umuntu mukuru yaba ari umwana yamanye ni ubizi muri ambabarira nyine nimba vangira mu rurimi muri ihangana niwe wabaga ubizi nyine ibyo mubwiye niyongeraga kubinyita hanyuma rero nyuma yo gutwika biri urugendo nabwo rworoshye papa yaragiye amaze kurenga irembo ndangije ndavuganisha iriya nzoka nayo yazanye bibira yanjye yitwaye mu kanwa reka nkwereke arangije ndagenda mita mfata inzoga nyishyira mu gicuma cyakindi akoresha agiye guterekera mita mfata icumu yakoreshaga agiye guterekera maginga nta nubwo azaho riri keretse ngiye ari mwibye ndagenda ndishinga mu nanzi z'urugo uko imvura iguye amazi akagenda zifata n'ibyondo umugese ukarirya rigenda ricika nta nubwo namurangiraho narishinze ariko rigomba kurangira kuko n'ubundi ryarangije garanti yaryo ubwo ari imana iyo myaka yose nawe niryo ryakoreshwaga baterekeye bivuga ngo ryari ryaraguzwe n'uwaciririye iyo nzoka na hanyuma rero ndangije mama yahise avuga ati noneho ngendesheje ishyano noneho baranyica yari umugore wa kabiri
atari uw'isezerano bakuru banjye nabo nuko papa yari yifitiye abandi bana yabyaye kundi mugore mukuru nuko igikuba kiracika mu muryango gusa ngira umugisha abantu nibahita bamenya ikintu nakoze mama ngirira ibanga ntiyamvuga icyo nakoze bakuru banjye wagiye gutoroka use gufasha igicuma se wagishyize hejye igicuma nabwo nagikozeho ndaza kukubwira cyuko uko byagenze nukuvuga ngo iyo nzoka yaraje namaze gushyiramo ya nzoga muri cya gicuma mfata rya cumu nditera muziko mpita mvuga amazina ya sokuru wanjye amazina y'umugabo ubyara papa urumva yari yarapfuye mvuga na ya sekuru we na ya sekuruza cya gisekuruza cyose urakirondo cyose mpita nyidondobekanya kandi n'ubu nagisubiramo kuko ndakizi ndakizi ntabwo gukizwa bivuze ko ntaza amateka ariko ntabwo ngiye kugisubiramo ariko ndakizi mwumva ndangije ndakidondobekanya amazina yabo ndayavuga cyanzo kirazi je mita nyicamo ibice bitatu nari mfite umujinya n'uburakari numvaga umutima wenda nko kumvamo watukoze kimigeze nkugiye guterekera kugira ngo nkugiye guterekera kubera ko icyambere yarinze kuko impamvu inzi yaterekeraga avuze izina ryanjye yari yaranyise kibamba kabiri yarazi yuko ari njye uzabisigarana uvuge ngo rero icyo uzakora utangira no kukigisha umwana we ushaka akagikora ukimwigisha nk'umurage urumva narabikoze iza nk'ugiye guterekera erega buriya imbwa utunze mu rugo n'abana bawe ibibazi ntishobora kubarya ntibishoboka uwahandi yamurya ariko uwahavukiye nubwo aba yaravutse ejo ibimuzi ntiyamurya rero njyewe nahise nyicamo ibice bitatu mama abibonye ati noneho ndajya hehe noneho ndabigenza nte akubita ku magutiya ndazibandwa nzerekeza dore ko nawe nari naramujujubije yaguraga inkono y'itabi nkayimena yaguriye igiti nkayishyira uruhande rw'iziki igashya akaza agasanga yahiye aza kugera habivaho akajya agurira igikamba akazingira mu gishara yareba hirya mwihisha mu gitenge cye nkagipfundura cya gikamba nkagishyira undi mugore wanywaga itabi bitaga marigarita twari duturanye uwo mugore bita marigarita n'abandi kuri kubavuga cyane abantu b'abandi kuba maze bavuga dukomeze nta kibazo ndeka dukomeze none nanjye ntabwo yari njyewe ubwo yenda niba ari isi ikunda ko ubwo nyine abo twari kumwe icyo gihe kuko bari badafite iby'ikirokore njyewe nkizanye nari narabajujubije urumva ati ibi bintu ukoze wayicishijemo iki iwacu hari umuhoro w'umunyarwanda hari agahoro k'akanyarwanda kaba kigondoye gutya ako ngako niko papa yakundaga gukoresha ari gushwangurura insina cyangwa ari gukorera ikawa nuko cyangwa ari kubaza n'imiheha iyi nabyo yarakundaga kubikora arangije araza avuga ibigambo byinshi ntagiye gusubiramo aha kuri kamera ati ninde wakoze ibi ninjye wabikoze se kuki wakoze ibi njye se kuki watwitse igitabo cyanjye arambwira ati aho washyize itungo ryanjye niho ngiye kugushyira ari papa ndamubwira ntireka da ahubwo aho ushaka kunshyira ninjye ugiye kuhagushyira nuko nicyo kiganiro twagiranye cyonyine ariko numvaga turi kuganira ngo nanzi ko ari bunkubite oya numvaga yuko atari bunkubite nta nubwo nanzi uburemere bw'icyo nakoze ubundi iriya nzoka abantu bayica ukunda guhita asara cyangwa agahita apfira aho ngaho benshi bapfiraho cyangwa bagahita basara gusa uwo munsi habe n'ibicurane nigeze ndwara nta n'ibicurane nigeze ndwara ahubwo nahise numva nkomeye numva mbaye kingi urumva papa je rero maze kumubwira ati aho ushaka kunshyira ninjye ugiye kuhagushyira amfata amaboko abiri ibaze kubwira umuntu ngo aho agiye kugushyira niwe ugiye kuhamushyira kandi ari bugufata amaboko abiri mu kuboko kumwe amfata amaboko abiri ayafatisha ukuboko kumwe nkubita umutego nitura hasi hari urusyo bakoreshaga babetera inzoga bagiye gukora urubetezi rwo gushyira mu nzoga abararuzanye ngo agiye kurungerekaho ntariko mama uzi ko papa riseri agiye kunyica mama ubwo yari atetse kuri rya shyiga bagira gute baterekereraho aho batekeraga ni naho baterekereraga ni naho abana twararaga urumva ndangije bamwe rero kubera ko papa bamutinyaga babaga baranahunze abana ntibakundaga kuba mu rugo ari uwo mukuru mushiki wacu mukuru ntiyahabaga ari uwo nkurikira ntiyahabaga baramutinyaga ntabwo abana bo mu rugo bakunze kuhaba keretse njye wamwiziritseho nyine n'ibyandavuga ngo akiziritse ku muhoro ugasiga kawuciye ndangije rero ndavuga ntariko mama uzi ko papa rizere agiye kunyica arangije ati reka nakwice ibyo yakoze ntibikorwa ubwo se ari kuvuga iki nawe
hejuru y'icyo gikorwa cyabaye yaravutse babo babikora none hatari n'umugore w'isezerano nta kintu yari buvuge nuko ubwo ndangije igihe papa banguye umuhoro ngateme cyakibuye mbanyimuhiritse ku maguru cyageze cyo mbanyimuhiritse ku maguru igihe agiye yakabaye atema ajya kukikuraho agiye kukikuraho ndahaguruka ndiruka mpagurutse aramfata ndamwishikuza mwishikuje anyerera mu maraso ya yanzoka yikubita hasi avunika umugongo sinabimenya kuko nahise niruka ubundi se n'uyu munoti wa mugongo nturakira ubwo ubundi ari njye nawe wishe undi ninde sinamwishe mu mubiri ariko mu mwuka naramuhamije ubwo se yagiye kugereka urutoki ngo abone uko gutera mba ndumuhiritseho igihe abanguye mba ndumuhiritseho ndumuhiritseho igihe agiye kurwiramira mba ndahagurutse kuko nahise niba naravuze ngo bagiye kunyica mama ati niba kwica ibyakoze ntibikorwa bishatse kuvuga ngo nta yandi mahitamo nari mfite rwari urupfu rukurikiyeho kandi noneho bibiliya nayo nubwo icyo gihe nari ntarabimenya bavuga ngo hari aho ugeranyuka akakwihakana iso akakwihakana abana bakakwihakana bishatse kuvuga ngo nyine Yesu aravuga ngo no mu rupfu tuzaba turi kumwe nibyo ngibyo nicyo byasobanuraga nta kindi narengejeho nagiye gucumbika ku muntu wa mbere yanga kuncumbikira njya kwa kabiri yanga kuncumbikira njya kwa bashiki banjye ariko ntago bari bamenye icyo nakoze imana yari yampishe ntago ayo makuru y'icyo nakoze yigeze amenyekana ntago abantu bigeze bamenya ikintu cyakozwe uretse ko haje kubaho ingaruka abantu bamwe bakanabafunga nuko ndaje ndakomeje nyine ndaje nkomeze ariko ntago mbatindira ngiye kuba ngarukirije hafi tuzakurikira ibitaha mu kindi gice ariko ndaje mbanze nongereho gatoya ubwo ngubwo ndangije rero narirutse banze kuncumbikira ngera ahantu nyine ku rugo hari bashiki banjye twavaga indi imwe kuri papa gusa nsanga bari ku meza ndakomanga bati ntabwo twagukingurira uzajya ukora ibifuti nurangiza usiganye kusigana so nguhungiye hano gumaho ngaho barabanza bararya kuba ndi kubivuga ntacyo bintwe kuko barabizi ko byabayeho kandi baracyariho n'iyi linki bazayibona n'iki kiganiro bazakibona ibyo mba mbivuga kugira ngo umuntu uri kumwe n'umwana nakamubangamire kuko atazi umwana ikizavamo ejo azabivuga urabikorera aho ngaho ngo ni umwana ntashoboye kuvuga ariko ejo azabivuga igihe runaka azabivuga nibyo navuga ngo emera ugendane n'ubuhamya bwe kuko niwe wabukoze nawe mwabufatanyije n'ubwawe rero uharanire kugira amateka meza kugira ngo n'ubuhamya bwe buzaza ari bwiza nugira amabi ubuhamya nabwo buzaza ari bubi ubwo rero bamaze kurya barangije baranyingurira banyereka mu cyumba cy'abashyitsi barambwira bati rero uko bigenda kose nturyame kuri kiriya gitanda cy'abashyitsi nyiramatora ntuyiryameho weho ugomba kuryama hasi kuriya shitingi nturyame kuri buriya buriri ntisawa urumva nari umwana nta buriri ntabwo naryamye urumva niba nari mukuru nari kuryama ku gitanda kuko nari mu cyumba cy'abashyitsi njyenyine nkakinga bakomanga nkakingura nkababwira ko nari ndyamye muri shitingi ariko kuko nari umwana bambwiye ngo nturyame ku buriri ndabyemera sinaburyamaho ndyama kuri shitingi hanyuma nkangutse nijoro mu gicuku nka saa saba nsanga urume rwantonzeho amazi yatonze muri shitingi meze nk'uryamye mu mazi nagagaye ndangije ndebye mbona ni amazi ndiheba ndavuga ni mama yavuze ko niyo banyica nta kibazo papa yavuze ko aranyica n'ubundi aha mbona amenye ko ndi n'aha yahitaza none rero nabashiki banjye dore ibyo bankoreye ubu rero sasa noneho ndagiye narabyutse ndakingura urugi rwari urwa serire ndebye hanze mbona bimeze nk'aho bwakeye nabonye ari nka saa kumi n'imwe n'igice hari akantu twita ngo nakarindagiza twajyaga tubyuka nyine nkabona saa cyenda n'igice saa kumi tujya muri za niba turi hari ukuntu haba hasa nyine ubona ari akabwibwi ariko ukavuga ati bugiye gucya ubundi bugahita bwongera akaza umwijima ubundi bugahita bwongera bukijima byahatari icyo gihe rero nanjye nuko byandengendekeye nararebye mbona bugiye gucya kumbi ni saa saba z'ijoro mpita nsohoka mu nzu mpita nkingira inyuma ndangije urufunguzo nducisha munsi y'urugi ndangije ndagenda ngeze ahantu ngera ku ruzi rwa Nyabarongo rugabanya iyahoze ari Gitarama na Kibuye mpura n'abantu nabonaga ari imyase bari bafite ariko ni imbunda
ariko icyo gihe nge nabonaga ari imyase kuko imbuna nago nari nziza ahubwo nakuze imbuna nkazibona nabonye ko nibwo nibutse bya bintu byari byo bari bafite bari bambaye amakariso ya gisirikare amashati amajiri bintu bya gisirikare nuko nangije rero kubera urumva nubwo n'umwana ariko inkotanyi zimaze gufata igihugu zajyaga zigera mu bice by'iwacu ukagira bw'abana ati muhumure tukabona ukuntu bambaye urumva ubwo nibwo nabonye imyenda nkavuga ataba n'abasirikare ariko abo bantu bandi bo nabonaga ari amakariso ari amajiri kandi nkabona ibyabo ntibisa n'ibyababandi nabonaga nkavuga nti ndangije ndavuga nti nibyoroshye nawe n'igitero kinini cyarimo nk'abantu wenda bageraga nko muri 15 aho ku iteme rya Kirinda hari umugabo hatuye bitaga Wemeye aho hantu bitakwa Wemeye samoya z'ijoro na z'umugoro nta muntu wahacaga bana gushimutaga bakaguca umutwe bagasanga igihimba mu muhanda haguye abantu benshi cyane muri iyo myaka kuva muri za 2 kugeza 2005 ndetse hagora abantu benshi umutekano utarakara hose mu gihugu abo bantu barambira ati uravoka ajyahe ntimvuye kuzana umuti umwana imvuye iwacu ngiye kuzana umuti umwana kwa mukecuru ariko narindi kugira gute kubabeshya ariko nshima imana ko batankurikiye ngo bajye kumbaza kwa mukecuru yacu bajye mu muryango bari kurangiza mbona baciyo barambwira ati po genda uzagwe kubandi ngeze imbere mpura n'abandi bane barambwira turavoka ajyahe mbabeshya nkuko nabeshya bambere ati tu waciye kubambere inyuma hari abandi genda barenzeho numva baravuze ati yarasa n'undi twari twiciye mu ishyamba ku mubuga twatugeze ngo ni umuzimu w'utugarukiye wumve ibibazo ntese mvuga ni bya bintu ni seriye tindapfa ariko nyimara kuva mu rugo ho gatoya nari nsimbutse akantu hari ahantu nageze nsanga baraje imyenda ku rugo mfata imyenda nari nambaye mita nyijugunya hasi mu ngarane mita mfata iyo barajije ku rugo ndayambara naho nanyuze mita mpindura amazina kugira ngo batazananshakisha bakambona ndangije rero ndagenda abo bantu mura nabo maze kwiba imyenda y'abandi ibyo byose n'ibimenyetso ntari nzi icyo bisobanura ariko uyu muntu atabivuga ngo niba winjiye mu mirimo myiza hari imirimo mibi ugomba kwiyambura hari ibintu bibi ugomba kuba uvuyemo ukaba hari ibindi ugiyemo aho unyuze hari n'ikimenyetso ukwiriye kuhasiga cyerekana yuko uhantu wahanyuze koko ndangije abo bantu rero barandika ngeze inyuma mpura n'abandi babiri barangije barambwira ati tugiye kukwica abandi bagusize ni twebwe bari bakurekeye nshatse kurira baravuga ati nura turite tugukubita iki kintu dufite mu ntoki amari ubwo ntumbazeho yahise ajya nahise nyamira numva barambwira ati uravaho ukajyahe mbabeshya nk'uko nabeshya abandi bose barangije barambwira ati rero turabona usa n'umuntu usenga aya nyuma tugiye kukwica ndangije ndaba igihe ngiye kubikora kuko nari mbizi mu bintu batwigishaga gusenga batubwaga ko kugizwe n'ibice bitatu urumva ntago byose ngiye kubisobanura ko bari baratwigishije ko gusenga kugizwe n'ibice bitatu bantu mwigisha abanyambatizo cyane abandi mujye mubigisha iryo sengesho nagendanye naryo ubwo ngubwo rero ndangije mbabeshya gutyo barambwira ati hoya senga nyuma tugiye kukwica ngiye kumva numva mu gihuru hahebebeye ihene haruguru y'umuhanda numvamo umugabo arambwira ngo babwire ko utazi gusenga nuhumiriza barahita bagukubita icyo kintu bafite mu ntoki bashaka kukwica mutarebana ntago nazo ya Jeunesse mbabwira nti munyice ntago nzi gusenga umwahita avuga ati kwica umuntu utazi gusenga si ubu wazabibabarirwa ubu si uyu nguyu yakugira tubundi ubundi ubu yamenya ibivaho bijyahe waretse tukamureka barabisiganira umwe ati mwica undi ati mwica ati oya ntago tumwica bangije arambaza ati nugera wanyu uzavuga ngo iki uzavuga ko wowe n'abantu bagiye kukwica niba hari abari muri kamera ndabivuze mwambujije kubivuga ariko ubwo ndabivuze nimba uzi ko twahuye iyo tariki ukambuze ubwo nyine ndabivuze kuko na Yesu yakizaga abantu akavuga ngo ntimuzabivuge baragendaga bakabivuga ubundi bikorwa byiza ntawe ubihisha nta nsimbizi wowe nimba warabonye umuntu yatwitse inzu umwotsi akawuhisha uyu nta nibwo biranashoboka ubwo rero batangiye gusigana kunyica basigara babirwanira mbacamo ndigendera ngeze imbere umutima urambwira ati hita uva mu nzira baragukurikira hita uzamuka mu ishyamba nibagukurikira ntibakubona mpita nzamuka ahantu abantu bahazi naho barangira hari urupango ruri mu ishyamba bahita ngo ni kwirimbi rya Bikorimana ni ahantu bishe umuntu wari igisambo mu by'iwacu bajya kuhamushyingura
bahita bahashira ikimenyetso ngo uzahagera wese hafi y'urupango bajya amenya ko hashinguye umuntu wari igisambo. Ayo mateka aracyahari, ntabwo nkubwira ibyasibanganye, birahari. Nubu bishaka kuzampamagara ngo ati tugende yo ngiye tike ni yanjye, ugende ujye kunyereka ibyo byose uri kuvuga. Nuko ndangije ndavuga nariko reka nzamuke hariya, numvishije ihe nihebeba kuva turi hafi ya Nyabarongo, buriya hari abantu bibagiwe kuza gucyura ihene, baje gucyura ihene, reka ngende mbabwire ndabona bwongeye bwije bancumbikire. Mpageze ndababura, ndebye haruguru mbona igihuru kirimo kwaka mu muriro, kumbe ni cya gihuru Mose yabonye, nanjye narakibonye. Nabonye Imana mu muriro waka mu gihuru mu ijoro mu mwaka w'ibihumbi bibiri, narayiboneye gutya, ntawe twafatanyije, urumva. Andangije ndazamuka negera icyo gihuru, mbonye bari hari umuriro uri kwaka, mpageze wa muriro ndawubura, ndavuga ntisha ni ibinyamuhengeri, bajya tubwira ko hari ibinyamuhengeri bitwara abantu biguhamagara bikagenda bikagushyira. Bajyaga batubwira ngo umuntu aguhamaga ninjoro kwitaba hari igihe hari ibinyamuhengeri bihita bigutwara, cyangwa bya nyiramagutiya, ngo bya nyiramagutiya nibyo bintu. Nuko nangije wa muriro ndawubura, kandi nzamutse narabuvuze nti mbonye umuriro hariya, wasanga ari abarobyi baje kuroba bakaba bari kota bokeje n'amafi, reka njye nenda bampa no ku gafi. Nakundaga ifi, nakundaga n'injanga kubera ko nta kindi nabonaga, ibaga baterekere hari inyama kuko ntaziryaga, banguriraga gafi. Ubwo rero urumva ni bya bindi Imana itegura umuntu wayo, iyo nza kuba ndya inyama cyangwa inzoga biba byarampumanyije, kuko baga babiterekereyeho, ntabwo nabiryaga sinanabinywaga, nta n'ibyo ubwo nigeze. Urumva ntagiye ndavuga ni ubusi ibinyamuhengeri, ahita avamo ijwi ngo ntabwo ari ibinyamuhengeri, ndi Imana ivugana nawe, mvuko mvugana nawe mwana wanjye. Nibwo numvishije iryo jwi, nta wundi muntu warimbwiye, niyumviye umuntu twiganirira. Nangije kumva umuntu tuganira, mubona imbona nkubona, gusa icyo naba nkoze mbeshye mvuze ngo namubonye mu maso, nawe nabonye kubera uburebure yari afite, sinarebye ibirenge bye, sinabonye no mu maso hiwe. Nabonye ari umugabo munini cyane, yambaye ikanzu y'umweru, ntabwo namubonye mu maso. Arangije arambwira ngo kuva uyu munsi ukuboko kwawe kwishe ibitabashika, niyo mpamvu nuko z'ibiganza ku barwayi bazakira. Icyo uzavuma nzakivuma, niri nagucika ukavuma nzabisohoreza, icyo mvuganiye nawe. Nunkorera ku nabi uzakora, ku neza uzakora, niwiyahura ngo utankorera uzajya mu modoka ikugonge, ariko uzava muri muzima unkorera uri ikimuga. Niwiyahura mu mazi uzagenda uyanywe bakuvanemo, ntaho uzancikira. Ubu ni njye nawe ngiye gukorana nawe, ubu ngubu uri kwireba uyu munota, nzakorana nawe igihe utazi, kandi nzakugira umunara nzahagararaho nkarangurura, abantu benshi bakanyumva. Nago navuga ngo uyu munota abantu badukurikiye ni batoya, abantu badukurikiye ni benshi, kandi Imana hari icyo yakoze uko yankoreye icyo gihe. Nawe udukurikira hari uko ubizi, nawe hari icyo yagukorera. Yego. Hanyuma rero ubwo ngubwo umuntu yahise amfata ukuboko ankura muri iryo shyamba, aramfata turamanuka, tugeze mu muhanda wa muntu ndamubura, ntumbaze ngo yagiye ate, yagarutse ate. Naragiye ngeze ahantu bita Mukerezo, ubwo nari ngeze mu majyepfo, urumva nese mfata urugendo rw'amaguru kuva ku kiwe nkerekeza mu majyepfo, Inyanza ya Butare. Ndavugana ahantu hari umuhanda ujya ku Gikongoro, hari n'ujya iwacu, hari n'ujya Inyanza, ndabona ari myinshi, ningaruka nzayoba. Mpita nshikuza ku giti cy'umukoni cyari kiraho, mpita ngishinga ku nzira. Icyo giti na n'umunota kiracyahari, ntawagitemye. Icyo giti naragishinze, murabizi igiti cy'umukoni kiba gifite amashereka, sinzi uko ndivuge gute, wenda nambivuze mu mvugo nyandagaza, amashereka ni ay'umuntu, amata ni ay'inka, sinzi rero ukuntu ndivuge. Aha urakoze cyane. Amazizi ariko asa n'amashereka menshi, ntabwo gipfa kuma. Aho nagishinze rero cyarakuze, bishatse kuvuga iki? Ahantu wanyuze ukwiye kuhasiga ikimenyetso kikwereka yuko aho hantu wahanyuze. Naragiye mba mu ishyamba imyaka irindwi. Wa mu ishyamba? Mba mu ishyamba. Ubu ishyamba n'inyamaswa. Umusozi wa Gacuri mu majyepfo, Inyanza ya Butare. Abantu benshi bajyaga banavuga ngo hari inyamaswa isa n'umuntu iba mu ishyamba. Ni wowe se bavugaga? Ni njye wiberagamo. Naragiye niberamo, amenyo aragenda ahinduka umuhondo, imisatsi iragenda igwa inyuma, inzara ziba nka sakabaka igiye gufata inkoko, mpinduka noneho nk'inyamaswa, umutima wa kimuntu nshiramo,
mita numva yuko abantu bose ari bo banza ahubwo inyamaswa ziba arizo z'ibincuti imvura ikagwa inyamaswa zikaza kugama munsi y'ibiti nanjye nkugama muri zo kubera n'ubwa bwazo nkumva ndashyushye ngeraho nzigira incuti ziramenyera na n'uwazikoraho nta kubona no kwica n'inyamaswa ubwo rero ubana aho ngaho mu ishyamba rya Nyanza waryaga gute wabagaho gute ugurumba ne barageze ngo babonye inyamaswa isa n'umuntu byanga byemewe ne babonaga kubera ikintu wabaga warahindanye bakavuga ati kawe yakanyamaswa rekada naragendagaho bakuye bahinze nkakuramo ibijumba cyangwa imyumbati nkahekenya n'ibishishwa byose ngiye mu rutoki rw'umuntu mvuye mu ishyamba nkakuramo igitoki nahekenyanaga n'ibishishwa n'amakakama byose ibindi ntumbaze ibyo ngibyo uvuga ngo bavuga amasengesho ngo urwaye igifu cumbagira ineza inabi yazukiruka ngo ngwiki ni ucumbagira ineza inabi yazukiruka ubwo buzima nabubayemo indazirandya imbaraga sazirandya bimpaze bimvaho biragenda urumva ndangije iryo shyamba ndivamo ngarutse mu rugo papa mbonye ahisasara ahita ajya ku musozi ababizi cyangwa se abo duturanye murabyibuka ko nawe yagiye amara imyaka ibiri ku musozi akirasengewe n'abapantikoti reka ngarukira aha ngaha ahubwo weho jya kuri izaza official ukore subscribe izaza official share na comment urasanga indirimbo zanjye zitandukanye hariyo impano n'agakiza biratandukanye ifaranga amandiko yabera insinzi y'abayuda ariko indirimbo yitwa ifaranga ifaranga ngo ryamaze byabiranduye mu bavuga butumwa n'abapasiteri harimo abo ryamaze guhirika ifaranga dore ikintu kiri kubitera nuko abantu bamwe bayimenyereye dore ikintu kibabaje imana nuko abantu bamwe bayimenyereye gera kuri cano indirimbo urazisangaho nushaka kumpamagara nimero y'inyarwanda ni 0781440027 naho nimero ya WhatsApp nkoresha ni ngande urandika akamenyetso ko guteranya 2056 karindwi gatandatu rimwe 33090994 kuri Facebook ni izaza artist ahandi naho ubutaha ya tuzaza gusubukura ibindi kindi gice kino cya kabiri ejo umunsi uciye ikibu reka dushimira abantu bajye natwe mu kino gice cya mbere gice cya kabiri mu gitegereze ejo nzi ko tuzavugamo byinshi n'ibijyanye n'umurimo w'Imana nuko yaje kuva aho hantu hose nuko yaje kugera mu Bugande nuko yaje kuba kureka ko bitwa inyamaswa akaba ari umugabo ubu ngubu uhamye kandi ushima Imana turabakunda cyane Imana ibahe umugisha n'akagaruka mukomeze kugira ibihe byiza Imana ibarinde reka dushime Imana nkuko twatangiye tuyisaba tunayishimiye ko yadufashije Imana kandi ihe umugisha buri umwe wese wabanye natwe uzanakomeza kuba natwe mu gice gikurikiraho uzasengera abantu basabira umugisha Mana nziza sambi tarumba mensi yagite kinganza marumbo ushimwe Aleluya ushimwe Yesu kuko wabanye natwe dutangiye iki kiganiro kandi urangizanyije natwe ushimwe dusengeye uwiteka nyagora ku ngoma umuntu wese wakurikiye iki kiganiro tumuhesheje umugisha kuko atubwiye yuko abo tuzasabira umugisha uzawubaha wabivuze tutabikubajije ubiduha tutabigusabye ahubwo wabiduye kukubona ko byari bikwiriye ko tuzabikoresha mu gihe nk'iki witekanye guhora ku ngoma benshi bari badukurikiye hari benshi baciye mu buzima buruta ubwo naciyemo hari benshi twasangiye ubuzima nk'ubwo hari n'abandi nabo bavutse bisanga mu kirokore batazi iyo biva uko niko bigenda inzira y'urugendo rujya mu ijuru nuko nguko igigenda nyemerera cyane uwitekanya guhora ku ngo umuntu warudukurikiye afite ibibazo bimuremereye umucira inzira uku kwezi kutarashira umuremere igitangaza uwitekanya guhora ku Yesu shimwe umuntu wasabiye undi agakiza byaramuzengereje ni wakira ishimwe kukagahawe uwitekanya guhora ku ngoma ndagushimiye cyane kuko ubera hose icyarimwe kandi ubi ruhande rwa buri muntu uvuze ngo bibe biraba kandi wategeka bigakomera uri Imana ntabwo uri ikigirwamana ntabwo uri nyirakamana ntabwo bajya bakwanura imvura iguye ugiye gukora ntusaba ubufasha urihagije ushimwe twebwe turi abana b'abantu duhora imbere yawe twikubita imbere yawe kuko tuzi yuko turi inkozi z'ibibi
turavuga tugacumura kandi twanatekereza tugacumura ariko tuzi neza yuko cyiceye ku nebe y'imbabazi komeza kutugira neza kutubabarira udutegure neza rinda ubugingo bw'umuntu dukurikiye kurenza ibindi birindwa cyane ko ari bwo buzakubona witekanya guhora ku ngoma ibi ngibi ntibizaba impfabusa ahubwo bizatubera umunyago bizatubera impamba n'urwego tuziraho tuzi wawe mwijuru ubwo tuzaba twicaye mu busitani bwawe tuzashima twibukiranye tugushimira uko waturwaniriye tukwereke neza uko byari bimeze duhana ubuhamya kandi bizaba ari ibyishimo nyemerera uwitekanya guhora ku ngoma nirukanye imbaraga zose zitavuga izina ryawe imyuka y'abakonikoni iby'ububa n'iby'ububaguza turabimenaguye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwawe n'ibendera ry'ubutsinzi rizamurwe maze ishimwe no gupfukamirwa bibi byawe nyemerera rero ntabwo ngutotesheje amagambo nk'aho uri Imana itumva nkwatse bicya byinshi nabidukwiriye ubiduha nakwambaza mu izina rya Yesu Kristo amen mandi baho mugisha mukomeze kubara natwe mukande subscribe kandi mwibuke gusura izaza official Ndasanga ibihangano by'umuvandimwe ivuga butumwa mu buryo burambuye ibindi biganiro byo birakomeza ariko igice cya kabiri cyo mukomeze mukurikire muraza kubibona kandi Imana ibo mugisha turabakunda Imana ibarinde amen Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe